amavuriro yose narahirutse docteur narirukanze hose nabuze ingwara mfite ubu nirutse kandi simbona umuti mwiri wanje wose uzuya amavunane nageze n'igikondo ba ma diferensi muganga we oh mama muganga we oh mama muganga we iki si gitunu n'ukuri nasidangwaye muganga we oh mama muganga we chicha rikufiya muganga we yewe muganga tabarira igihe ubu burwayi uyu murwayi arwaye abumaranye igihe twirukanze henshi dusa nk'abataye igihe twavuye na Faisal aho umurwa wa Kigali waraye uburwayi bukomeje kuba hatari kijya ndetse navuye no mu cyaro nzi Kigali nageze n'igikondo ba ma diferensi muganga we muganga gakondo musome umope nayo mfite oh muganga yanchizeho ese murwayi nguvuye ese murwayi nguvuye hopitali ese murwayi nguvuye hopitali hopitali mirwariro ry'Kigali mageze Faisal irananirana abazunguza imiti ngo nabimitwe abamamashini bararimanganya abamasengesho ngo barakunaniwe iki si gitunu n'ukuri nasidangwaye muganga we oh mama muganga we muganga mfasha cyarabayobeye muri gakondo niho banyoboye muri gakondo ndakuvugutira unmukire ufata ubujyane uneja gahinda wa murwayiwe amavuriro yose narahirutse docteur narirukanze hose nabuze ingwara mfite ubu nirutse kandi simbona umuti mwiri wanje wose uzuya amavunane nageze n'igikondo ba ma diferensi muganga we oh mama muganga we oh mama muganga we ndibasha ngwara umuravumba w'izuba gafaranga kamwe muzamubaza icyo kamuteje kamuhesheje pati nkomeza gakondo ndagacumucumu gatatu mukuri nara y'irungu utagira gakondo razima kazimanga guma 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 guma